wamanagura ngura nideseka lebasele Matsiko reka tuganire gatoya uri kuyimena uye libile se umubiki kibura Matsiko ntabwo bari bukwirukane uragwa mwana uragwa Matsiko uragwa sugo wamanutse mwana sugo ntabwo ari bwikubita asagahita turi ku bwongo manuka witonze atakubura iki kintu kirakwica manuka gato manuke gato njyanye kozemo reka nkuhe inzoga ngiye kozemo nzaka inzoga ngahicare nyigwe ngiye kozemo nukuri ndayiguha inzoga irimbi rirakinza se oya icare nyigwe wakinguye icare inzoga nyigwe wakinguye irimbi oya ntabwo ujya mu irimbi reka nze nyigwe ngazana bino bintu nshaka inzoga reka nyigwe wageze Matsiko wageze hano ejo usanga ku buryo uhinduka gutya njyewe iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5 Nisado na Manzi nk'ibisanzwe muri kumbona kuri kamera ndetse na mikoro za Manzi na Innocent TV mukamana ndingiye nyene ni yambara agasengeri magazi imihanda n'agasabo kanje niki muri kumbona rero uyu ni umunsi ugira hafi kabiri ndumva mu munsi niba rejo niba ari ndumva ariko arejo ejo ndumva rejo nibwo amankororemo nibwo najyanye na Matsiko tujyana kwa Bera kugira ngo ajye gusaba imbabazi ntago rero byaje gukunda nkuko mwabibonye yaje kuzana imirwano kuko twasanze Bera atariyo ingufuri ifunze Matsiko aza kuzana imirwano hanyuma yikorera ibyo twari twajyanye arabyirukankana hanyuma rero kano kanya ngewe naje kubabwira ngo ndaza gukomeza muhige menye ahantu arengeye nkuko mwamubonye hanyuma nje gukomeza kumuhiga Matsiko ndamubura maze kumubura ndabwana ariko buracya nubundi Matsiko muhige burongera buke nkomeze muhige uko biri kose Matsiko ndaza kumubona hanyuma rero kano kanya niwo munsi ugeze kugira ngo nkomeze muhige ariko uko biri kose nakomeje guhamagara nimero ye yanze kumfata ariko naketse ko uko biri kose Matsiko yaba ari mu kazi kwa nyirabuja hahandi namusanze nabwo tukarwana akankoropesha maze mukandeka amagomete ngo nago nzi kurwana rero mu byukuri ntago ngiye narwana sinatukana sinakora iki uko umuntu yashatse kurwana nta kibazo uramwemerera agakora ibyo yumva yifuza rero ibyo ngibyo narabemwemereye cyangwa nanabimwemerera ntago najya guhangana n'umuntu nkuriya kuko ngiye kurwana nawe twabatunganya ubwenge cyangwa se tunganya ibitekerezo hanyuma rero ntago ngiye nashatse guhangana nawe ngo ndwane nawe nkuko mwabibonye rero ndakomeza ngende muhige bandangiye ko shobora kumubona kwa nyirabuja nkari hepfo gatoya ngiye gukomeza ngende muhigahige nimubona muraza kubona ibyo nimubura ubwo nyine nta kundi ariko uko ndi gutekereza cyangwa uko nakomeje kubaza amakuru hirya no hino uko biri kose yaba ari kamera tujyane tureke gutinda muri intro cyane uko biri kose murabona kiriya cyapa cyo hepfo 291 niho aba kwa nyirabuja
niho akorera. Urumva hariya habamo abakire, niho namusanze cya gihe ari kumesa, ari no koza ibyombo n'utundi tuntu tugiye dutandukanye hano hepfo gatoya. Noneho njyewe ngiye kwinjiramo, cyangwa bikunda ndakomanga, ntago wapfa kwinjira ahantu udakomanze. Ndakomanga ninjiremo, ngende ndebe niba Matsiko arimo, mubaze ikintu cyamuteye kuba yakora biriya bintu, niba cyangwa se menye niba ari naho yazanye ariya mayoga, cyangwa se menye niba koko yarahise aza cyangwa se ataraje. Reka nkomange gatoya nk'ibisanzwe, kanegerezeho gato, nta kundi. Namwe muraza kuba mukomeza kubyirebera, nibanyakira turaza kwinjiramo tumenye uko bimeze. Mana nyaga, umva urusaku. Batwemye rero turinjira, nkuko mubibonye mise nkata inyuma gato, ninjiye mu gikari. Rero numvishe, nakomeje kumva urusaku rw'umuntu uri kuboroga. Ibi bintu turi gukora ntabwo byemewe, nuko ngiye kureba Matsiko. Rero nibanyica muramwirebera namwe turi kumwe. Rero nakomeje kumva urusaku rw'umuntu uri kuboroga, kugira ngo bacanye mwana. Kuboroga. Reka tugerageze. Yari kumesa. Matsiko. Dukari kwacu kuryo. Baranyica we. Barakwishe ni bandi baranyica we. Kuvejo nyesi. Baranyica we. Wimele nitaka wewe wimele. Matsiko ngwino. Va mu bintu by'imyanda gakuruka. Va mu bintu by'imyanda mwana. Ngwino mubwiye. Matsiko icari hasi nkubwire. Ibintu byose biragenda bite? Ntabwo ndiyahura. Uriyahura? Mabuja aranyirukana, nafuze ariko kuba nafuze njyewe bera ntaramubuza, inzoga ndazirukankana nazinyweye, ariko njyewe inzoga nari nizigamisha. Matsiko reka nkubwire, reka tuganire gatoya. Buretse gato. Acha mvugana nawe. Matsiko urifuza iki ahanga? Matsiko buretse nkwereke. Nakubyangwa please. Ushaka iki ko manyoko? Aha ni kwa nyoko winshi. Oya. Baso. Matsiko icare nkubwire. Toka. Icare gato nkubwire. Managura kwa manyoko managura. Managura. Ngura. Nideseka lebasele. Matsiko reka tuganire gatoya. Uri kuyimena? Uye. Libile se umubiki kiburyo vuko. Kameraman ngwino mwana w'umuki. Matsiko ngwino Matsiko waretse umwana ibyo bintu. Matsiko Betanikila ko mwaje mukamfasha bino bintu nibiki. Matsiko ntabwo bari bukwirukane. Uragwa mwana uragwa. Matsiko uragwa. Sugo wamanutse mwana. Sugo ntabwo ari bwikubita hasi agahita turi ku bwonko. Kiri mu myanya Matsiko yibawe. Matsiko we aho nugiye nihe urahazi?
reba nukuri kw'Imana birane si ibintu wabikora utekereza koko Matsiko manuka nkubwire mwana manuka tuganire manuka nkwereze Bella chaka Bella ngwino muguhe nyina Bella yaje ibintu mana nyagasani Matsiko Bella nguyu Bella yaje yaje ngiye kuguruka oya ngwino yaje nguyu hano inzoga iwayizanye inzoga yawe ndayifite oya manuka witonze Bella yaje arapfa Matsiko oya makamera ibi ni ibiki kwaje ukantambara ubundo Matsiko Bella yaje mwana yaje uranzanira indi nzoga ndayiguha pe babuja aranyirukana nagakuru arabizi se ko byagenze bitya aransabira imbabazi ese Matsiko wameshe bino bintu byose umeze gutyo Matsiko waretse kundukira ugahamba Matsiko burira Matsiko ngwino nkubwire ngwino tuganire Matsiko manuka witonze nta kibazo na kimwe Bella arahari manuka witonze atakubura iki kintu kirakwica Matsiko Matsiko umva nkubwire nyine ibi bintu rero ntabwo byoroshye icare gato byoroshye manuka gato manuke gato njyanye ikuzimu reka nguhe inzoga ngiye ikuzimu nzaka inzoga ngayicare nyigwe ngiye ikuzimu nukuri ndayiguha inzoga irimbi rirakinze se oya icare nyigwe wakinguye icare inzoga nyigwe wakinguye irimbi oya ntabwo ujya mu irimbi reka nze nyigwe ngazana bino bintu nshaka inzoga reka nyigwe oya Matsiko uretse nta mazi ari hano hafi mwaduhaye amazi ibintu biraguturaguritsa koko Matsiko oya Matsiko umva nkubwire ikintu tugiye kuganira reka nkubwire ikintu ngiye kukubwira Matsiko ibi bintu uyu muntu rero ntabwo bino bintu byoroshye ngiye kumufata ushaka izindi nzoga shaka inzoga ni inkwe inzoga se urumva uzikeneye akano shaka izindi nzoga n'ibintu bikubayeho ikuzimu nta nzoga ziriyo cya mwijuru njyewe ninjya gupfa bazampa indaya nyinshi bampe n'inzoga nyinshi ni inkwe izo zose urazikeneye byose ndabishaka wenda iryo juru rizarurere ariko bampa indaya n'inzoga ushaka indaya nyinshi n'inzoga amatimba na mukamenge ose ndakakuza zirongora Matsiko kano kanya ejo wageze hano sangaye ku buryo uhinduka gutya Matsiko wageze hano ejo sangaye ku buryo uhinduka gutya njyewe Bella naramubuze ngiye kumutungura sibyo inzoga ndagukubita ndazijyana byaragaragaye ko wankubise inzoga ndazinywa nazinyweye icyaka kiranyishe izindi wazimenyeho izindi inyara upfa amagara icyaka kiranyishe umuturunuka ndimo no gusura umusuzuno umutubi ndimo no gusura umubi oya ndo no mu kibuno ndimo gusura ariko ndimo gushaka inzoga dhamana inzoga ndaka oya nako nyimenye reka nkwe inzoga reka nyigwe reka nkugurire indi nta kibazo inzoga
icare nyiguye Ngame inzoga. ndayiguha nukuri ndayiguha nukuri kw'Imana Neba rekani desive dabe nek Somona yameze rya ikaziye yose wayinyweye urayimara amatsiko nese ko naguhaye ikaziye ya Heineken y'icyatsi wazanye y'umutuku rwose kariyo twabonye njya ku kabari ndahinduza guhana bya mitsi byose uranywa wanyweye bino biyoga kubera abantu leta izabakurikirana n'abagome bubi cyane ibintu bakoze n'ubugome bubi cyane buteye ubwoba mw'abantu mwe ntago byoroshye nk'uko muri kubibona ntago byoroshye koko n'ibyo yari asigaje ndabimenaguye murabibonye ntago nakongera kumuhereza inzoga ikintu ngiye gukora ngiye gufata amatsiko yahwereye yasinze yapfuye amagara ngiye kumufata muhamagarize ambulance nta kundi nabigenza bamufate bamujyane kwa muganga ibi bintu naryamayo wenda iminsi nk'itatu amatsiko arakira zino nzoga kuko nk'uko mubibonye turahanganye tugize gutera agiye kwiyahura hejuru yaruriye arimanutse byose murabibonye mwakagira Imana mu bintu arajanjaguye bicupa nje ndibaza iyi myenda yayimeshe gute ameze gutya ese yatangiye gutya kuvejo byagenze bitya kandi ntago yagusobanurira gusa amatsiko namara gukira neza tuzagananye ngiye kumufata muhamagarize ambulance imutware kwa muganga ibindi muzabikurikirana nyuma ntago byoroshye rero nge nakomeje nashaka kugira ngo nkomeze mbakurikirane amakuru y'aho ibi bintu byagarukiye murahiboneye ngo niba yaragiye mu kabari bakamuhinduriza bakamuhinda ikaziye ivanze na za mitsige na byose aranywa agira ate amatsiko we cameraman ntukomeze gukamera bino bintu ibi bintu ntabwo byoroshye ariko ndakomeza nkurikirane bino bintu mpaka amatsiko akize na nyuma yaho nzababwira uko ibintu byagenze mbabari nkorere subscribe like share na comment reka niruke mve mu magambo muhamagarize ambulance ize imutware nta kundi byagenze